Muraho neza, turabasuhuje mwese bakurikirana Jolly TV Show. Nizere ko mumeze neza aho muri hose mwese ku isi hatandukanye. Turabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe. Yari iminsi myinshi, ariko kabisa nari mbakumbuye hobe hobe. Ndabaramukije mwese abakunzi banje mwese kabisa, ndamukije. Oh my gosh, the beauty, eh? Beauty TV Show, oh my goodness. Yambu yambu Aline, yambu yambu Queen, ariko hari ayiwe, ariko ma twokuvuga wowe tukirirwa tukuvuga, ariko uri mu gukora ibintu tugaseka. Ni ukuri ndamukije abantu bose, abafana banje abarimo kumpamagara ngo: "Se byagenze gute? Wagiye warabuze?" Ndabaramukije mwese, abantu mwese mwese mwari munkumbuye, nagarutse, eh? I'm here, guys. I was missed you so much, so today I am here. Uyu munsi rero ngiye kuganira namwe ku bintu ngize iminsi mbona muri Kenya, ariko noneho ayu ayu ayu, noneho nyakwi maye we, kiriya ni Ikinyamurenge cyose uzi. Yes, umwami ngo igitimbizo ni igiki? Yewe, ni ukugereranya nyine ibigiye gusa. Ni ukuri nari mbakumbuye abantu bose, ariko kabisa turahari, turahari, twaje. Rero mu by'ukuri ibintu byanzanye, ko bikaze, tugende. Nakurikiranye ziriya videwo z'abantu bo muri Kenya, ndavuga ngo noneho nanjye mbonye abo ndusha. Abantu baza bategura ziriya videwo cyangwa se ariya marushanwa yo muri Kenya y'umuco, nyabona turasabye nk'abantu bari muri Amerika natwe, muze, tukeneye kumenya Ikinyamurenge, muze mutubaze kabisa biriya bintu, ayo marushanwa natwe tuyakore, kuko mu by'ukuri biriya bintu byatwibukije ibintu byinshi by'iwacu, byatwibukije umuco w'iwacu, byatwibukije yewe nyine n'ibintu abantu nka biriya ngo ibishyimbo bisarurwa gute? Ayiwe, ibishyimbo bitangira babitera, bakabagara, bakaja kushikura, bakabikubita, bakabigosora. Ntawe n'ubisha avuga kugosora, sinzi ko nyarabyumvishe nabi. Bakabigosora, bakabishyira mu mifuko, bakabitahana, cyangwa se bakabishikura, bakabijyana mu rugo, bakabyanika, bamara kubyanika byuma bakabikubita. Ariko ni ukuri biriya bintu ni ibintu byiza nakunze cyane. Njyewe ku giti cyanjye ndasabye ngo abantu mukurikirana biriya bintu, abari hejuru yabyo cyangwa se abafondateri babyo bariya marushanwa, mubituzanire natwe tuzabyitabira mu ma States, tuzabyitabira, mutubaze ibyo mushaka byose, kuko biriya bintu byagaruye umuco. Mu by'ukuri byagaruye nyine abantu muri mood y'Abanyamurenge. Wari kubona umuntu ukagira ngo none se ku ibi nabyo ni Ikinyamurenge, ngo hariya hantu ngo ikintu bashyiramo amata kiriya sinkizi nanjye, kiriya cyo sinokimenya, ariko ibindi byose by'inka, ngo inka ngo yavuye mu zindi, ngo iba yatarawutse aye. Reka, ni ukuri hari abari ko bavuga ngaseka ngaseka, noneho ngo hagere kuri Queen, Mana, Mana ya Isiraheli, ngo Queen Aline yaravuze ngaseka ndahwera. Nari muri kampani ndaruhana, baramaze: "Se byagenze gute? Ni iki?" Ndavuga ati: "Ni ibintu mbonye ndi guseka." Ndasohoka, nsaba uruhusa ngo ndasohotse, njya guseka, ndaseka ndahwera. Ni ukuri kw'Imana ariko ma kuni kiriya cyose uzi, ariko cyakoze warabitoye kabisa, bihagazeho gusa. Bagenda baguha amanota yawe, mama, baguha amanota yawe, icyiciro urimo, nimba ari icy'abashoboye, niba ari icy'abananiwe ga, ni ukumenyega ngo watahanye 0 cyangwa watahanye 5. Ariko biriya bintu narabikunze cyane, ni ibintu byo kutwibutsa iwacu, kutwibutsa umuco wacu, kutwibutsa nyine gakondo yacu. Mu by'ukuri abantu baheze mu bintu by'abandi, mu mico y'abandi. Umuntu noneho wari ko wambara nyine ukabona ni umugore, hari abari kubabona nyine ukabona afite forme y'umugore, ukabona nyine ni umuntu w'iwacu, ibitambara ibi nyine ibintu byiza cyane, ngo ibitimbizo. Ese noneho, ese Mana, ariko aya marushanwa oya yarakabaho, aragahoraho kabisa. None ga mugende mudutegurire natwe amarushanwa muri Amerika, njyewe mbaye mbisabye, natwe tuze duhatane. Dukore ibisabwa, abagore tugende natwe tugire icyo tumenya. Ibyo gutsinda, usibye ko gutsinda muri iyi myaka yacu bisa nkaho bimaze kwibagirana cyangwa se binaniranye, kubera ko uri mu gusanga umuntu kubera aho ushaka iwe ugashakwa, soit utabana n'ababyeyi, ababyeyi tuvuga nyine nyine ababyeyi babikwigisha, ugasanga ni bakeba bawe, mwese murangana, muri kumwe nawe, ntaho yabitsinze, bikagorana. Ariko mu by'ukuri biriya ni ibintu byiza by'ishema nyine, ibintu byiza kabisa by'umuryango nyine, kugira ngo babashe kumenya ibyo gutsinda. Biriya bintu narabikunze, ndabikunda cyane. Rero bantu mudukurikiranye, yemwe nari mbakumbuye, nari mbakumbuye, nari mbakumbuye, numva nabahobera mwese. Ariko mu by'ukuri ubu ngubu turahari. Rero mukomeze mubane natwe, mukomeze Kurikirane videwo zacu, dukomeze tubane muri byose. Murakoze cyane. Mu by'ukuri muri aya marushanwa hari ibintu byinshi nagiye mbona, n'abajaji nabo mugashaka gukoresha abantu penalty cyangwa se amakosa. Kiriya kibazo mwagiye kubaza uriya mubyeyi wagiye kuvuga sebukwe, abandi uko numvise mubabaza siko iyo mwamubajije. Hari ibibazo nyine muri mu kubaza abantu, ugasanga ko urashaka kumutega kugira nyine ngo abivuge. Ariko mu by'ukuri biriya bintu sinzi nimba ari njye wabikurikiranye nabi, iwe mwamubajije uko mutabajije abandi, Ntimwabazaga ate se twibwire, utubwire amazina ya sobukwe abiri n'irya sogokuru, bakavuga ngo ntabwo nzamuvuga kubera nyine umuco wacu ari kirazira. Nuko akavuga ati urakoze. Benshi twagiye tubikurikirana nyine, mukamubwira ngo urakoze, nta kibazo, mugahita mukurikiza ikindi. Ariko uriya mugore mumusisiraho, mumusisiraho kugeza aho avuze sebukwe, none yabaye inkuru aha hose, niwe wabaye topic. Biriya bintu ni ukuri nyine, nubwo muzaza mutubaza, ariko muzaza mumenye ko mutubaza kugira ngo tume dukoresha amakosa. Ejo natwe byozogera hano, mugasanga umuntu bimugezeho. Ariko biriya bintu kabisa, kariya kantu niko kabonetse. Ibindi kandi, amarushanwa yari ameze neza, abantu bose twabonye bitabiriye, byari bimeze neza pe, byari ibintu bisa neza, byari ibintu, yemwe oya, hari abantu bazi ibintu by'iwacu, ngo iby'imigozi, ngo iby'amata, ngo ibyo, ngo noneho hari ibintu nyumvishije ntari nzi. Ariko mu by'ukuri biriya bintu birakenewe. Ababyeyi tugende tubyige, abamama se, abapapa se, tugende tubashe kubyigisha abana bacu, kuko abana ba hano sinzi ko biriya bintu babimenya. Ari mu bijyanye n'abana, biriya babajije, biriya bintu ngo agatorero, ngo mu rubunga, ngo gukina, ngo huru, ngo gukina, yemwe mwavuze ibintu byinshi mu by'ukuri bihita binyibuka nyine, byahise binkumbuza iwacu, numva nkumbuye iwacu. Ndavuga ati nje kubasaba amarushanwa natwe muzayatuzanire hano, tuyakore, dukore, mutubaze, twatsinzwe twatsinda, ariko kujya hari akantu tuzi ukuramo mu by'ukuri, kuko na biriya hari ibyo byatwigishije, ibyo tutari tuzi bimwe twabimenye. Hari ibintu byinshi twagiye dukuramo, nko gutsinda inka, ingomoka, nko gutsinda, ni byinshi. Icyo sinyari nkizi, urusenge sinyari nduzi, ariko twabimenye hariya. Mu by'ukuri mugende mubidufashemo kabisa, ya dukomeze tubane neza. Thank you.